Twongeye kubasuhuza mwese mukurikirana kwiga Rwanda. Uyu munsi nongeye kubifuriza ibihe byiza. Twihuse ndasaba abakunzi bacu dukurikirana ababona video zacu zibafasha mwajya mukanda like mugakora na comment kuri channel yacu kwiga Rwanda. Kandi n'abatarakora subscribe mukamubona ibyo dukora byabafasha mwakanda subscribe nta kibazo, mugakora n'akazogera mugakanda no kukazogera kugira ngo ibyo dukoze bijye bibageraho mu buryo bworoshye. So uyu munsi rero muri video tugiye kubakoreta kubereka twabahitiyemo uburyo mu buryo busanzwe bworoheje, kuko mu byo dukora uburyo buri tekiniko cyane bishobora gufasha umuntu guhandoringa ibibazo biri tekiniko ku mashini, ariko n'uburyo busanzwe bwo gukoresha imashini nabwo turabukora. Mucikwe mu mavideo agiye gukurikira tujya kujya tunabakorera ibintu byoroheje, n'umuntu ugitangira gukoresha imashini yaza akiga uburyo umuntu akoresha imashini mu buryo bworoshye, ariko na bya bindi biri hard biri tekiniko cyane tuzabikoraho. So ubwo rero uyu munsi tugiye kureba ubushize twari twarebye uburyo umuntu afata screenshot akoresheje cyo nakwita shortcut, gufata windows key ni buto iri kuri keyboard imeze nk'akada iriho akantu kameze nk'akadrapo k'umweru, none ukayikombina n'indi yitwa yanditseho print screen PRT SCL, ubwo ni print screen SCLN. Iyo buto murayibona iri kuri uyu murongo wo hejuru uriho za F1 kugera kuri F12, iyo ukomeje hirya ya F12 urayibona print screen. Noneho Windows key nayo iri ku ruhande rw'ibumoso rwa keyboard ahagana hasi, buto ebyiri zibanza ibumoso ahagana hasi urazitaruka ugahita ubona iyo Windows key. Iyo uzikombinye rero ufata screenshot. Iyi screenshot ufashe ni screenshot y'ibintu byose bigaragara kuri screen yawe, washyize kuri screen yawe. So ushobora noneho rero uburyo tugiye kureba ni uburyo ushobora gufata screenshot ariko y'akantu ukeneye gusa kuri screen. Ushobora kuba ufite nk'ubu hano kuri iyi foto handitseho kwiga Rwanda, ushobora gufata screenshot ya kwiga gusa. Nabikora gute rero? Twihuse nakoresha agatool kaba mu mashini kitwa snipping tool, kujyana mouse pointer hakanda kuri start button hano kandi nyura ngiye mu maprogram n'ubundi narangiza nka searchinga snipping tool nandikamo SNIP, ubwo kuba ngiye kwandika snipping nyandika gutya snipping tool hitiza. Iyi snipping tool nta muntu yinstala mu mashini, tubyibukiranye nta muntu yinstala mu mashini, buri muntu wese ukoresha computer ukoresha system ya Windows yariyo yose wenda duhereye kuri Windows 7 azabisangamo kari agaturu. Noneho rero ukigafungura hahita haza hafunguka kano ka window karimo tunu murabona handitse new n'utundi twinshi tugaragaramo cancel and so on and capture. Noneho twebwe uyu munsi akantu turi bukoreshe ni aka new, ni uko ugiye gufata new screenshot. Reka mari kumvuga waza rero ukirike kuri new. Ukimara gukirika kuri new uraza kubona screen ibaye nk'umweru yose. Nubona ibaye nk'umweru rero we uzajyana ka mouse point ukabona kaba kahindutse, mouse point iba yahindutse. We rero niba yahindutse icyo uri bukore ni iki, urajyana ku kantu ushaka gufata katugira agace gatoya dufata wenda iyo uri kugira kugafata ubu bibona. Reka nifatire kano fashe iga
iga muri kubibona ko ari yumfashe gusa iga aha then kugafata rero ni gute kano ka iga uragenda ukajyana ahantu hatangirira ikintu ushaka gufata then ugakanda kuri mouse kuri buto y'ibumoso ugakanda ugagumishaho nkimara gukandaho ho cyane ugumishi ukagumishaho none utangira kumuvinga mouse yawe ukayimuvinga uganisha mu cyerekezo cy'ikintu ushaka gufata direct ugenda ushakisha uburyo icyo kintu ari cyo kiragaragara kuko screen iba yamaze guhinduka umweru aho ujyanye rero hagenda higaragaza icyo uri bufate kigenda kigaragaza urajyana rero ku kintu cyose ushaka gufata ukakigaragaza wamara kukigaragaza ukarekura ya mouse button left mouse button ituri uyirekura ukimara kuyirekura ikintu wafashe gihita kiza muri kubona noneho ko nafashe iga gusa hariho nakandi kantu ka kei kajeho ariko situkiteho cyongeye nashaka gufata ni iga igange yinayifashe ubwo rero ari nk'ikindi kintu nawe ushaka gufata wagifata muri buri buryo noneho kugira ngo iki kintu rero kigumane ubigenze ute hano murabona kano ka window iga yangira kugaragaramo nubwo nawe ikindi kintu waba wafashe ni cyaba kiri kigaragara hano so ndaza ahejuru handitse file kugira ngo saving akirika kuri file namara gukirika kuri file nkajya kuri Savers namara gukirika kuri Savers nkugiye gusavinga nyine direct kuko bino bintu mba ndi gufata abari amafoto nubundi bita binjyana muri directory ya pictures y'amafoto kuko ni screenshot ni foto njyana muri directory ya pictures njyewe narangiza nkayihereza izina birangije ubihereza izina murabona handitse file name cyaraza handika mu nyine izina nshaka my picture my pic nshaka nayihereza extension wenda yifuta my pic dot nashyira akadomo jpg like this jpg iyi ni extension y'amafoto my picture gusa niyo utashyiraho iri extension nta kibazo upfa gushyihereza file name then ukora iki no saving ubwo direct maze gusavinga ifoto yanjye igiye hehe igiye muri screenshot ndafungura directory y'imashini cyase mu mafayiro y'imashini nze ndebe muri pictures ndakabona ibyo aribyo byose nakanditseho ngo iki my pic.jpg ngaka my pic ngafungure ngako kitwa iga so nubu buryo rero murabona ko bworoshye nundi wese washaka gufata screenshot y'akantu runaka kene y'agaca ashaka yabikora muri ubu buryo ntago bigoye biroroshye narangiza rero mbashimira mbasaba gukomeza kudukurikirana mukanda subscribe mukola like mukanda share mukabisangiza bagenzi banyu niba byabafashije burya na bagenzi banyu bya niba bigufashije na bagenzi banyu byamufasha ndetse mukanakanda subscribe batarayikora murakoze cyane mukanadua comments we love you so much.